Igaruriro iracyahari mu humure. Uvuga uti ntago bazabishobora. Ese ko narabimenyereye nimbigira bizampira n'indwo. Nufata ariko wa mugani agiye ugera mu rugo zikagusaza imwe ikanga kuguhaza. Oya mukanya warumva ingaruka zabyo nyuma yo kubaka ingo zabo. Noneho uko uhuye n'amaranga mutima kugira ngo bakore cya gikorwa. Umukobwa ati ese ngiye ku musore ntarabanje kumubonjaho. Ngiye nkasanga ntazi gukora ibintu. No ntazi akazi. Ariko rero tutabiciye. Nibyo tugezeho. Ni baba se kamwe. Ese kumesa kamwe. Kumesa kamwe ngo ntaho mbwiye cyangwa ni nkaho babwiye ngo nibafate umwe ariwe bazajya baryamana. Urabububatse se? Rose aho kugira ngo ashagire ntiyafata. Cyangwa ADN cyangwa DNA sinzi uburyo babyita. Buriya iyo ibitsina bihuye hariyo ngutwara nayo hariyo ntwara. Byanze bikunze uwo muntu ntabwo ni wabimbira ati umugabo umwe n'isi naho ibindi bihe byose wabinzana aho guta umugabo umwe. Umugabo umwe se yaguhaza abakobwa umusore atuma Buryohe TV hejuru. Buryohe TV yubahwe. Banje kubasuhuza mwese abakurikira Buryohe TV bari mu mpande z'isi zitandukanye. Hari abaherereye mu majyepfo no mu majyaruguru, iburengerazuba n'iburasirazuba, abari mu mujyi wa Kigali. Turabashuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Hari abadiyasipora abari Bugande n'i Burundi, Kongo na Tanzania. Abandi baherereye hehe mutima? Uganda se wahabuze. Abo ni abasoje. Abandi ni abariyo kure Amerika, Uburayi, Australia, za Canada ho hose, mu Buyapani, muri za Mexique, njya mbona y'abantu badukurikira. Bityo rwose muri abantu b'imena kuri twe kuri BTV. Turabashuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Abo bitameze neza bihangane. Yego, Imana irahari. Imana iborohereze. Kandi nabo bimeze neza bibuke abandi batameze neza. Haleluya. Ako kantu niko ubundi niko umuntu aba akeneye kumva rwose. Rero turabashimira uburyo bakomeje gukora subscribe. Turabura abantu babarirwa ku ntoki ngo twuzure 100,000. Turabibashimira rwose, turabibashimiye. Tubikuye ku mutima nka Buryohe TV. Nka Buryohe TV. Muri abantu b'imena umuntu wese uzi ko yakanze subscribe. Ni ukuri muri abantu b'imena kuri twe. Turamushimiye. Imana ijye imuha umugisha mu byo akora byose kuko aba yifuza ko na mugenzi we atera imbere. Cyane rwose. Abareba video zacu nabo Imana ibongerere. Yego. Abakuru, abo zigishirije, abo zubakiye ingo. Abo zafashije. Ni ukuri nabo zigifasha. Ewana, bajye batwibuka natwe bagume barebe kugira ngo natwe bigume kudutera motivation. Tubabyinire iki? Dombolo, dombolo, dombolo. Naze kutababyinira. Uko mbajye ibintu byirye. Nese muragira nta muziki. Tubyine nyine. Nta muziki. Nta muziki. Reka tuzashyiremo ya ndirimbo ya Buryohe TV tubabyinira. Buryohe TV hejuru. Buryohe TV yubahwe. Buryohe TV hejuru. Buryohe TV yubahwe. Ubu twabaririmbiye tayari. Mbere kagureka akamajwi. Bakanze. Umva. Ubuse ubusazi burakavisha. Tuba tubikoze ku bwanyu. Oya, nabo hari igihe umuntu areba. Natwe twiyongera ibyishimo. Hari igihe umuntu areba video afite stress. Ariko yasanzemo akantu nk'aka k'abantu bishimye. Basarana se ati hari munsi. Hari abantu batumye nishimye. Episode ya 330. Bakoresha ya na comment na like. Ibyo ni ibisanzwe bakomeza. Ya. Wabategura iki kuri iyo episode? Uyu munsi rero tugarutse ku rubyiruko rugiye kurongorwa. Cyangwa rugiye kurongora. Uyu munsi nirwo twuje kuganira na rwo. Kuko twasanze ari ibintu bajya bakora bajyana no mu rugo rwabo bikabagaruka. Oya. Iki kintu bagomba kucyumva kubera ko
nka 100 ku ijana niyo ntandaro y'ingo zisigaye zisenyuka. Iki kintu mu cyitodere tugiye kubabwira kuko kirimo kirasenya ingo mu buryo budasubirwaho. Nyamara wakakirinze utarashakwa utaranashaka. Ni ukuri nibyo. Iki kintu mucyumve mugishyire mu byiyumvo byanyu mu bwonko byanyu mu gitsindagiremo kubera ko turi gusenya ingo. Kigera mu ngo zigasenyuka zitamaze kabiri. Yego. Ni ikihe? Ni ukuvuga ngo abantu rero bagiye kurushinga birinde. Ntabwo bagiye kurushinga, bagiye kurwubaka. Nakubwiye ko ikintu ushinze isaha ariyo yose wagishingura. Ni nkakora batera ibishyimbo bakabishingirira, byakwera bakabishingura. Byanze bikunze kiraranduka, wanakirandura cyangwa ukagishingura. Ariko ikintu wubatse ubashyizemo sima, beto, papa, ewa, ibintu byose. Noneho rero ibi tugiye kuganira n'abagiye kurushinga kurwubaka, kurwubaka. Urabona hari ukuntu umukobwa cyangwa umusore ajya kubaka urugo yaraciye nko mu basore nka 20, ari umukobwa cyangwa umuhungu yaraciye mu nkumi nka 20. Abo bake ubwo ni rwo rugero ntanze, kuko hari n'abagera no mu ijana banareka. Ko nubwo ngo ijana zirasaza, si ubyo yazirengeje ntaba yarakuyeho agaho. None se mu rugo rw'iyo byananiranye hari gusara kurenza uko, ariko wa mugani aho igihe ugera mu rugo zikagusaza imwe ikanga kuguhaza, ujya mu kanya warumva ingaruka zabyo nyuma yo kubaka ingo zabo. Noneho uko uhuye n'umuntu afite icyo agusigira n'icyo agutwara mu buzima bwawe, icyo kintu muracyumvisha neza. Iyo uryamanye n'umuntu mugahuza ibitsina, byanze bikunze hari icyo nkuvanaho, nawe hari icyo amvanaho, hari icyo amvanaho. Kidashobora kuzimangatana mu buzima bwawe na rimwe. Nake na rimwe na rimwe. Ni ukuvuga ngo rero nimba mukobwa cyangwa musore ugiye kurushinga kurwubaka, kurwubaka wakwitaye kuri iki kintu. Koko muri iyi si turimo y'iterambere, umusore ugiye kurushinga cyangwa kurwubaka atarahuye no kurushinga ariko kukifuzamo cyane, urumva, ni ukubaka urugo. Iyo agiye kurwubaka cyangwa umukobwa ugiye kurwubaka atarahura n'umusore muri kigeri, ni bake. Singa umusore ngo abashobora kukumva uko bimeze, sinzi ngo atazagera mu rugo bikabunanira. Umva, bakunze kuzana impamvu ariko zidafatika. Impamvu bashaka kwiyerekezaho amarangamutima kugira ngo bakore cya gikorwa. Umukobwa ati ese ngiye ku musore ntarabanje kumubonjaho, ngiye nkasanga ntazi gukora ibintu, ntazi akazi. Ariko rero tutabiciyeho n'akadomori kanandukireho gato, nta bantu ujya ubona bajya kuri kamera ati ngiye nagiye narashatse nsanga umusore atazi icyo gukora. Ako se ibyo ngibyo mwabiha agaciro kuruta gutinya Imana? Numva rero hano ni aricyo gituma buri muntu wese aba afite n'uzego ikibazo. Rero ntihazagire uzababeshya, hari n'abasore bavuga ngo ubuse ngo murongo ye ngo umunsi umwe nkakibura, usanga atagifite. Ibyo ni Satani abagushyiramo ibyo bitekerereze kugira ngo ukore icyaha. Cyangwa ngo icya mbere mwebwe ni mutinya Imana ngo nkasanga adafite iyo nifuza. Baravuga inkoresho, tureke n'inkoresho n'imyeyo cyangwa n'ibindi, sinzi ngo za kivu ngo za Nyabarongo ngo ibintu nk'ibyo. Ibyo ni Satani uba ubigushyiramo abashuka kugira ngo mukore icyaha. Ubusa ababyeyi bacu icyo nkundira Satani, uwo mwanya akwereka ko nyine ugenda ubukore teste, nyuma akazakwigarika urugo rwakunaniye. Si uko se, niko Satani akora. Nyuma urugo rwakunaniye ukubera bya bindi yagushoyemo mbere, ukiri ingaragu, ukiri umwangavu, utararwubaka, nyuma rero akakwigarika. Nibyo rero twavugaga ko uko uhuye n'umuntu
agira icyo kuvanaho akagira n'icyo gusigira ako se izi za DNA cyangwa ADN cyangwa DNA sinzi uburyo babyita buriya iyo ibitsinda bihuye hariyo ngutwara nayo hari intwara byanze bikunze uwo muntu nta kuva mu maraso umva n'imikosho ye n'imivumo ye byose muragenda ariko uzi ikintu buriya niyo mpamvu n'Imana yavuze urayitwara yanga yanga ubusambanyi urunuka kuko ni ikintu cyinjira mu mubiri wawe urumva kikakwinjiramo kikagusigaramo hari n'umuntu noneho muhura agasigara mu bitekerezo byawe none se siko kamaro k'imibonano mpuzabitsina umuntu mwamaze guhuza oya reka nzamaze mbikubwire agusigara mu bitekerezo oya haruta gusigaramo agusigara mu bitekerezo bitewe n'akantu yagukoreye buriya hari n'abagore bajya gushaka muri babandi bose yahuye nawe hari umwe bahuye akamukorera ikintu kirenze icy'abandi ku buryo niyo ari kumwe n'umugabo baba batekereza wawe ibyo nabyo birashoboka turebe iyo mivumo uri wagiye ugasaruza kwa Jacques wagiye ugasaruza kwa Pierre wagiye ugasaruza kwa Hassani wagiye ugasaruza kwa Johnny nanje iyo mivumo nagiye gusaruza ngasaruza kwa Diane ngasaruza kwa Ange ngasaruza kwa PC ngasaruza ubwo umenye ngo ndacyari umusore nawe uracyari inkumi iyo mivumo iyo tuyihurije hamwe urugo rugo rurubakika noneho ni no kuvuga ngo hari abantu baba tureke ibyo ngibyo wowe wari uvuze ngo uriya ngo uko yagukoreye ngo ntabwo ari kuyo nguyu mugiye kukubaka ibyo si nabyo nimirije ya ma DNA tuba twahananye nge nawe uzi ko ama DNA atuma n'imico y'umuntu ifite kukuzamo wari ubizi ntajya usanga umwana imikorere ye yose arimo avuga nka se imico ariya se ingendo ariya se bituruka ku kiza iyo wabonanye n'abantu benshi batandukanye ubwo ndavuga mu mibonano mpuzabitsina benshi batandukanye mu gihe utari umukuru wawe hari igihe bigukukiramo bigira gute bigukukiramo wubasa urwawe ugasanga urimo urasenyagura wagera mu rwawe bikakunanira nyine urasenya urugo rwawe utazi impamvu kumbi niwe wabyiteye muri cya gihe cy'ubukumi bwawe wajarajaraga kuri ejo bundi w'induyunduyu cyangwa mu busore bwawe ujarajara ejo n'uyu ejo bundi n'uyu ugenda uhinduka utanandesa na kamwe byibuze ngo uvuge ngo nuyu reka ngume hamwe ab'iki gihe rero kuko baba bashaka ibintu byinshi nta nubwo bashobora kwicara hamwe hari uwakoraho amafaranga hari uwishyura inzu hari uwavuga ati uyu ndi kumugerageza ndebe ko tuzabana niko baryamana cyane akagenda afata impande zose urumva ntazi uwo bagiye guhura uyu munsi ntazi ibyo yarayemo ntazi ibintu ari bumusigire ntazi ibintu akora ntazi imivumo iri mu muryango we ari buze kugusigira ibyo bintu byose nacyo mugomba kugitekereza ubwo rero kubagira inama mu gihe atararwubaka nibyo tugezeho nibabase kamwe ese kumesa kamwe ngo ntaho mbwiye cyangwa ni nk'aho babwiye ngo nibafate umwe ari we bazajya baryamana urabububatse se rose aho kugira ngo bashagire ntiyafatamo umwe ibyo ndabihakanye bifate ese watinya imana gute se n'ubuzima buri hanze ubuzima se wemere satani akugushe mu cyaha ngo ni ubuzima umwana arashaka za telefone zaciye ibintu n'izindi arashaka iPhone wowe ukaza umubwira ngo namese kamwe navana imbwa yiruka mumenye ngo hari inda zitateguwe inda nta kintu zibatwaye basigaye umva inda nta kintu zibatwaye basigaye baziruka wabyihorera
iyo yivanyemo se ntuba wiyangije umubiri nta ngaruka bigusige sida nayo nta kibatwaye kinini kirahari kutayirwasha ahoze kunywa ikinini cya buri munsi wari urenzeho n'isaha bigukoraho bigukoraho nabyo mujye mubyibuka ibyo bya sida tuzabyigishaho umunsi umwe twigisha urubyiruko cyane cyane nanone uko bari kwivuruguta mu busambanyi cyane byibuze tubagira inama n'uburyo bambara agakingirizo byibuze bakibuke bareka gutwara zino sida iracyameze gutya ibyo tuzabikorera epizode yabyo tubere ku buryo wizunguza ibyo bintu tubere ku buryo n'agakingirizo kambarwa n'uburyo karindwa byose amabwiriza yabyo kuko benshi muri tafite ya myumvire ngo nta myaka ijana ngo nyama kwa nyama ngo kumanuka Kizimbabwe ngo ibintu byinshi byinshi niyo mpamvu kandi usanga ibyo bibagusha mu mutego mwebwe nyuma muzicuza abana urubyiruko rwacu muri iki gihe kubera irari rufite rw'ibintu ushaka ibintu batavunitse kubishakira hatariho kuvuga ngo yageze kuri ibi reka nanjye niyahure muri ibi kugira ngo ushaka kuba nka runaka kugira ngo mbone amafaranga urumva nibyo bigenda bibashora muri ubwo busambanyi kandi bugatuma bahura n'abatandukanye icyo atoraguye aha araza hari atoragura y'ikindi agenda yungikanya abasha kugera ku byo ashaka kandi ibyo bintu nibyo bagera mu ngo zabo bikabagaruka bikabasenya nimba waramenyereye kubaho gutyo ntabwo umugabo ashobora kuguhaza rwose na rimwe umugabo muzarwubakana ntabwo bishoboka ariyo mpamvu bisaba ngo ushake umugabo n'ubundi w'umumiliyoneri kuko nimba waramenyere gutoragura ubayeho neza ushaka icyo ugahita ukibona wa mugabo utagifitiye ubushobozi ntabwo azagushobora ariyo mpamvu wenda mo turasoza ariyo mpamvu wowe musore wowe mukobwa turimo tubwira kano kanya mwembi ko muri yombi niba wanabikoraga agarukira hano nibarekera si ibyo ko batazanabishoboka igaruriro riracyahari mu humure ntuvuge uti ntabwo bazabishoboka ko nyine narabimenyereye nimbigira bizampira nindwo nufata umwanzuro ugahita ubihagarika pafu kano kanya rwose urugo rwawe ruzagira gute ruzakomera kubera ko impamvu tuzanye iki kintu ino minsi turi kwakira ibibazo bimeze gutyo ingo ziri gusenyuka murabizi ko tugira amahirwe yo kuganwa n'ingo nyinshi zitugisha inama iyo tuganiriye rero dufashe umwanya wo kuganira twahereye mu busiribateri bwabo dusanga ingaruka ari iyo ngiyo tubabwiye cyane rwose mugera mu ngo bikabananira kubera guhora mujarajara dusanga ingaruka ari nayo mpamvu ingo nyinshi usanga zirimo imivumo yo guhora batongana yo gutumvikana ibintu byinshi kandi ugasanga nizo za DNA niba ari DNA niba ari iki buba mwaragiye musaruza aho hose ya mivumo ikabakurikirana ugasanga no mu gushaka kwe yagumye no kubonana na ba bandi ba ex bandi niyo mpamvu nkubwira ngo buriya mu bantu bose mwabonanye hari umuntu udashaka kukuvamo ni bose ukavuga uti ni bose mupfa kuba mwararyamanye hari ababa bafite umwihariko wowe aho mubyerekeza nahumvise umwihariko bitewe n'uburyo yagukoreye ibintu si byo akutwegeraga ariho turi kuvuga noya hari mu dizayini ukudodera imyenda ku buryo ahita akwibagiza abantu bose bakudodeye akavuga ati uyu nguyu atandodeye nta wundi muntu uzongera kudodera rero iyo wahuye n'umuntu nk'uwo ugashaka ntubone uwo mushatse uwo ushatse ko ameze nkawe ubu rero izo nizo ngaruka zo kujarajara cyane rero ibyo ngibyo babyihorera kuko nizo ngaruka n'abamama bacu bajyaga gushaka se barajarajaye oya shakera bari imfura pe niyo mpamvu rero ingo zabo zikomera yahura n'ikibazo akihangana yahura n'ubukene akihangana kuko ntabwo ibyo byose yabiciyemo yari azi kunyurwa n'ibyo ababyeyi bamuhaye akumva biramuhagije inama rero twabagira ni ukubireka rwose niba ukiri inkumi niba ukiri umusore wizunguza ibyo bintu niba ukiri inkumi niba ukiri umusore icyo kintu niba wanagikoraga gihita ugisitopa niba utaranabikora ntuzagikore kuko kizakugiraho ingaruka nk'uko tubibabwiye mu gihe cy'ejo hazaza mu gihe ugiye kubaka urugo rwawe wowe n'uwawe n'abanyurwe n'utwo bafite
wa mugani nyurwe n'ibyo ababyeyi baguha cyangwa unanyurwe n'ibyo umuryango wawe niba udafite n'ababyeyi umuryango wawe uguha cyangwa unanyurwe tabuhari cyangwa unanyurwe n'ibyo wowe wiha mu maboko yawe mu bitekerezo byawe ibyo urimo kwiha unyurwe nabyo wirinde ejo kujya kwa runaka ejo ndi kujya kwa runaka ukura amaboko mu mfuka koko no guhora wumva yuko uzarya rukwasambanye nacyo ni ikibazo gikomeye umunsi si ibyo bitazaboneka ntuzabaho mugenda ibi bintu biri gusenya muhoramo n'ingorane nyinshi bakunzi ba buryo heti iki kintu tukizanye ari uko tumaze kubona ari nayo mpamvu rwose nk'icyo mvuze mu kanya muri ino minsi turabatamo video kuko si igishinyitse n'izindi ndwara zizandura mibonano mpuzabitsina niyo mpamvu tuzabikoraho video tubere ku buryo gakingirizo kambarwa ku buryo muzamenya ngo ni gutya kabigenda ni gutya bigenda karindwa gutya kataba kapfuye iki kibintu nk'ibyo byose niyo mpamvu hari abakobwa ujyambwa atera kare kare gijya ni wabimbira ati umugabo umwe n'iso naho ibindi bihe byose wabinzana aho guta umugabo umwe se yaguhaza abakobwa umusore ati umukobwa umwe ako sindi n'indi mvugo yigeze guhita mu minsi yashize byaba abana bakobwa irangirireyo sinza ko iyo mvugo yigeze kuza ntabwo nyebo ngirangiriremo sinibuka yaravuzwe cyane mu itangazamakuru iyo mvugo niba ari abana ba Bugesera niba wizunguza ibyo bintu sibyo sinzi iyo mvugo yigeze kuza ntabwo nyibuka urumva rero ibyo rero byose izo mvugo zose ziza arizo twavuze mu kanya ni ibibashora mu busambanyi ugasanga ufatiyemo inda wanduriyemo sida n'ibindi birwara byose ubona umwana iyo atwaye inda ukuntu bimugiraho ingaruka ubona uko bintu bimuteza icyo kintu yabaga mwagitekerezagaho mwana bireka rwose rero bakunzi ba buryo TV ibyo ngibyo bizaza nyuma nta kibazo icyo twigishije mu kanya ibubabwira ngende ndi buriya muntu icyo twigishaga ni ukugira ngo abakobwa bacu abahungu bacu mwirinde ni ukuri koko musigaye mugera mu ngo kubera ibyo bintu byose mwahuye nabyo kubera iyo mivumo y'ubusambanyi mugenda muhura nazo ukagenda ukandura umukobwa utazi ahantu yaraye utazi ibyo yiriwemo utazi ibyo akora ukaburyamanye nawe ugasanga ya mivumo yose iragukurikiranye wa mukobwa we ukahura n'umuhungu ntuzi aho aturutse ntuzi kubera iki kubera amafaranga ndabinginze rwose mukure amaboko mu mufuka mwige gukora mwige kwishakishiriza kuko bizabafasha nimujyana mu ngo zanyu kuko niba waramenyereye iby'ubuntu n'urugo ntabwo uzarushobora ntuzabasha kubana n'umugabo neza turabashimiye rero oya bashimira iki se ngo sinzi ibyo babwiye gusa njye nashaka kubabwira iki ngababwira kanyuma batahe bakunzi ba Buryohe TV iki kintu uvuzeho mu mwanya dutangira video cy'urubyiruko uburyo rwitwara muri iki gihe mwibuke ko urubyiruko ari rwo fondasiyo y'igihugu tureke n'igihugu nacyo kirimo ako uburyo urubyiruko niyo fondasiyo y'urugo rw'ejo hazaza y'umuryango w'ejo hazaza cyane ariyo mpamvu iki kintu namwe babyeyi mufite abana mugerageze mufite urubyiruko rubyirutse mugerageze mubegere mubabwire iki kintu ndabwira wowe mubyeyi udukurikiye ufite b'abana b'abasore ufite b'abana b'inkumi mugerageze mubegere mubabwire iki kintu mubashishikarize kugira gute niba bakirimo bakireke niba batara wowe mugore utinyuke mama papa utinyuke wicaze inkumi yawe gutya umubwire uti mwana wanjye rero ibi bintu iyo bikozwe gutya ungana gutya bigiraho ingaruka ku rugo rwawe rw'ejo hazaza ikibazo ni uko usanga abo bakuze ari nabo babibakora nyine ni uruhare rwa buri mubyeyi kubwira umwana we akamwicaza akamubwira ingaruka yabyo n'ibyo ari kwishoramo yego ariyo mpamvu rero rwose mu busoza ndisabira papa mama mufite abana oya n'abatabafite ababyeyi buriya ntago wabura umuntu ukugira inama naho nyine ndabi nubwo yaba atafite uwo muntu umugira inama nawe niyigira inama
arebe ibyo azakura nawe ni nawe urubyiruko niba nta nta papugira nta mubyeyi nta n'inshuti nkuru y'umuntu mukora bavandimwe cyangwa ikiba kugira inama nawe rebejo hazaza hawe nokuri azaba ameze nta uzakurebera ejo hazaza hawe ni wowe ugomba kwihirebera ariko none wowe mubyeyi we mu papa mu mama uzi kufita umwana w'umwangavu ufite umwana w'ingimbi mwegere umuganirize ku myororokere ye umubwire uti mwana wanjye ibi nubijyamo ejo hazaza hawe no kuba ku rugo hazakugora tubigire mu ruhare nibibi bya buryo hetije gusa nibibi bya leta gusa nawe mubyeyi wicaza umwana wawe mubwire ejo nibwo tuzarya umuryango mwiza udahorama intonganya urumva ko bibi zaba bigabanyirije akazi hari tuzaba bigabanyirije akazi urukiko zaba rugabanyirije akazi kuko nta manza bazagenda bakira z'imiryango y'imigendo izozana kubera iyo mpamvu cyane rwose bakunze ku Joy TV rero turabashimiye nizere ko iyi video igize icyo imariye buri wese uyirebye kandi uyisharinge nundayibona fate wo ka link ukohereza usharinga inshuti zawe kugira ngo nabo bibubake be kuzisanga habi ejo hazaza mbibutsa ko urabizi ko bigisha n'uburyo imibonano mpuzabitsina ikorwa nyabyo ari wowe mugabo ukaryoherwa ari wowe mugore ukaryoherwa ariko ntabwo byigishirizwa hehe hano kuri kamera mudusanga mu gikari mwaza mu rugo iwacu twaza aho muriho mushatse mbese ariko bitari kuki turabigisha rwose tukababwira n'abagiye kurwubaka wowe musore n'inkumi mugiye kurwubaka ari benshi batwegera twababwira tuti wowe musore uzabigenze gutya nawe mukobwa uzabigenze tukaberurira ariko bitari kuri kamera ntabwo twabihagaritse turacyabikora ariko bitari kuri kamera iyo niyo mpamvu izi nimero tuba twazishyize hasi hano izo nimero mureba kugira ngo ukeneye ubwo bujyanama bwihari bw'indani ndani aduhamagare atwandikire ubundi tumwubakire urugo rwarimo cyangwa urugo rwe rw'ejo hazaza mu gihe agiye kurwubaka ubwo kurushinga gutariko sheri kurushinga ubuvuga turabashimiye rero yego amahoro y'Imana abane namwe abagiye guhaha muhahe muronke abatagize icyo babona Uwiteka arahari kandi abakomeze amahoro y'Imana abane namwe kuri byose amen Uryohe TV hejuru Uryohe TV yubahwe